Imana. Migozi nawe muri kumureba. Turabarongoye. Pasiteri ari he? Pasiteri uri hehe n'ukuntu urusengero rwawe barufunguye? Igaragaze bakurebe, babwire impamvu utagiye gusenga ukajya muri match. Uyu munsi nari nagiye gukora amasengesho mu butayu, yo gusenga Imana insubize, none ubu ngubu insengero bazifunguye, ubu gahunda ni ugusenga. None se ubu pasiteri, ubu ko bafunguye urusengero rwawe, ubu ngubu ukaba utagiye gusenga, amaturo yabitswe nande? Biragenda gute, urabahute? Mfite abambari banjye, amaturo bayambikiye. Ubu ngubu ndaje ndacayo ndebe ukuntu. Aya mu gitondo twayafashe kuri misa ya mbere. Uyu bamwita Mukombozi. Mukombozi avuye gukina, yari harya wari ibikira, yari gardien, uwo bita gardien cyangwa se umuzamu, nyezamu. Nyezamu rero iyo bamutsinze buri munsi ararira, muzajya mumubona mu mavideo menshi ari kurira, video bita mu Kirezi TV n'ahandi hose. Ciao.